nimba wumvisha aya magambo wari ufite imvune zo mu mutima, weho arambwiye ngo nimbwire abari mu nzu y'imbohe, ntabwo abanyabinyoma bakivugwa, ahubwo abanyakuri. Yesu akwiyereke imbere y'abandi, ambwiye ngo koraho gusa, kuko Uwiteka kugira imbabazi urakize. Kwico gisasiro nimba wumvisha Imana ihindura ibihe, zamura haleluya cyane. Mbonye Imana igusimbiza mu mugongo wayo, mbonye Imana igushize mu mugongo wayo. Wimitswe n'umwana w'umuntu agiye kuvaho, hajyeho wimitswe n'Imana. Imana y'amahoro nibane namwe mwese mudukurikira kandi mukurikira Umuremyi TV. Imana nibaho umugisha kandi Imana nibarinde aho mutuye hose mu Rwanda mutatandukanye, abari muri diaspora Imana ibarinde, abavuga ikinyarwanda n'abatacyumva mwese Imana nibarinde, abari kwa muganga abarwayi mwese ibarinde, mwebwe mufite ibibazo twavuga ngo Imana ibakize mu izina rya Yesu. Abatari bakanda subscribe ku Umuremyi TV, Imana ibahe kuyikanda kandi turabasabira umugisha kugira ngo umuntu wese ukanze subscribe Imana imuhe umugisha. Muri uyu mwanya rero tugira umugisha no kubana n'umukozi w'Imana. Ngewe muri kumva kuri kamera nitwa Gratien, niwe uyoboye ikiganiro. Reka tubasuhuze rero n'ubundi mudufasha kugira ngo dukande subscribe kugira ngo mudutere inkunga, noneho twubashe kwamamaza ubutumwa bwiza kuko nibyo bikwiriye muri iki gihe. Reka tusabe umukozi w'Imana tumusuhuza, niwe we asuhuze abadukurikiye muri uyu mwanya. Turagushuje mu izina rya Yesu umukozi w'Imana. Natwe turabashuje mu izina rya Yesu. Mumeze mute? Turashima Imana. Twari twarababuze iminsi myinshi. Yego. Mumeze mute amakuru y'ijuru muri iyi minsi? Amakuru y'ijuru ni meza, twari tuboranyeho. Hari igihe umuntu aba yihugiyeho kubera iminsi cyangwa igihe. Ariko muri iyi minsi iyo urebye ubona abantu benshi cyane bafite ibibazo n'intambara, buri muntu wese uri kumuhamagara ukumva ati rwose iyi si ntago yoroshye. Wowe iyo urebye bimeze gute muri iyi si ko benshi cyane bari kwanga ngo ntago byoroshye? Aburiya kintu njya ntekereza cyangwa kikanambaho cyanambagaho, kutihangana. Abantu ntibihanganye bitewe n'igihe barimo, ariko Imana iguhe kumenya igihe urimo. Iyo iguhe kumenya igihe urimo urakihanganira. Umuntu wese Imana imuhe kumenya igihe arimo kugira ngo abashe kukihanganira. None mukozi w'Imana, ko iyo urebye abantu muri iyi minsi kwavuga ko niba ari ngo gusara, aba bo muri iyi si niko babivuga ngo mbese ngo abantu barasaze. Buri muntu wese ari kuvuga ngo biragoye. Yego. Ko bigoreye abantu muri iyi si, abantu babigenze gute kugira ngo iyi si tabagora? Cyangwa ni ibihe by'imeruka tugezemo by'uko wenda tugeze muri ibihe bikomeye? Ibi bihe si uko bikomeye, si uko binagoye. Ibi bihe n'abatubanjirije babiciyemo. Nta bihe abantu turi gucamo iki gihe, itorero riri kurenganywa, abakozi b'Imana bakarenganywa, abantu bagatukwa, ntabwo ari iby'ubu. Ni ibyakera, ni ibihe biri kugenda byisubiramo. Ubwo tuvuge ko buri muntu wese ari kubicamo, bisaba iki kugira ngo umuntu abivemo ubwo ngubwo? Kwihangana. Kwihangana gusa bigatuma umuntu, none se niba wenda umuntu afite inzara, sibyo, cyangwa afite ibigeragezo, cyangwa yabuze nayo gukodesha inzu, amafaranga yayabuze, yabuze nayo kurya, none niyihangana ibyo ngibyo bizaboneka? Reka nkubwire ijambo rimwe ryanditse muri Yosuwa, ibice 3 duhere nko ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo niwe uvuga neza ngo Yosuwa ageze kuri Yorodani, Imana imukomeza umutima. Iyi Yorodani ni iyihe? Iyi Yorodani ivugwa ni iyihe? Nta muntu utari kuri Yorodani, ahubwo icyo twabuze Mwuka Wera udukomeza umutima akatwihanganisha. Yoshua ngo ageze kuri Yorodani, Imana yamubwira ngo imuhaye imbaraga z'umutima, abwira bene wa Imana yamubwira ngo nimusibire, mwe muretse kwirukanka, mwe muretse kwambuka, nimumanze musenge mbaha amakuru. Uyu Yoshua abwira bene wa ngo nimusenge, tuhasibire 3, tuhabwanire n'Imana iminsi 3.
iratubwira igihe turi bwambukire. Arangije Imana arababwira ngo kuko ejo nk'iki gihe icyo Imana ishaka ngo nuko izakora igitangaza muri twebwe. Ese umuntu uwo ari we wese, uri umumama, uragowe, uri umukobwa, uri umugabo, uri umusore, urugero uri mu rwari rwose, uri kuri Yorodani. Ahubwo iyo Yorodani wihavugiriza induru, hambara izima, havuganire n'Imana, pfukama kuri Yorodani usenge, pfukama muri ibyo bigeragezo, shinyiriza usenge, ambara izindi mbaraga usenge. Umuririmbyi 204 yigeze avuga ijambo rikomeye, inshuti yanjye. Yaravuze ngo ndaje komera. Ese ko ndi kumwe nawe ni igiki cyagushobora? Hari aho yavuze ngo nubwo intambara iri kuturusha twe gucogora, nubwo izo ntambara urimo wumva uzirwanya igihe, wumva uzibayemo igihe, we gucogora. Umva impundu ziravuze aranesheje. Maze igihe nanjye ndi mu ntambara, hari intambara ndwanye hafi imyaka irenga 4. Mu minsi yashize, hashize ukwezi kugiye kurangira, noneho zabaye intambara kuruta uko nari nziza. Ibigeragezo bikomera kuruta uko nari mbizi. Ndavuga toke nta kindi kintu cyanyorohereza, reka ngende wenda nzigire Uganda mbeyo. Sega umugore. Hari igihe intambara ziza ukavuga tubureka mpunge, ukavuga ati reka nikure mu rugamba ngende. Nese abantu ntitubyumva byabayeho. Imana yaransanze, irambwira ngo ntugenda. Nari ndi gusenga ahantu, Imana ikoresha umukozi w'Imana, arambwira ngo nujya Uganda uraberayo mayibobo kuko atari mu mugambi w'Imana. Irambwira ati uhungishijwe n'iki? Igitumije uva mu rugamba ni igiki? Igitumije wiyambura umwambaro w'urugamba ni igiki? Ko ndi kumwe nawe. Hongererwa imbaraga. Oya, ako kanya hari Imana bikubwira ukavuga ati sha byihorere, nuko atari wewe uri kuzirwana, niyo mpamvu uri kuvuga ngo nibeshye ngende. Rero iyo umuntu abaye mu kigerageza igihe kirekire agira hakirambigwa. Ariko ndakubwiye ngo wikwirambigwa, aho ngaho ubona bikomeye niho nshaka kukubwira Imana ije kubana nawe. Reka dusenge noneho twinjire mu ijambo. Yego murakoze. Kuganira. Ya. Dusengera Imana. Imana nziza, Imana data wa twese, Imana yo kwiringirwa, Imana yo kwizerwa, Imana yampamagaye, Imana yahamagaye buri mwe wese udukurikiye. Turagushimye kubw'igitondo cyiza, turagushimye kubwo waduhaye imbaraga z'umutima, kubw'iminsi turimo. Twaciye mu minsi itoroshye, twaciye mu minsi tugoye, ariko wagaragaje kunesha kwawe. Umuririmbyi yavuze ngo mukabwibwi, aho abantu bataba, aho inzira itagaragarira amaso y'abana b'abantu, aho niho wamubwire kuri kumwe nawe. Nanjye ndasenze ngo mukabwibwi ka buri mwe wese, aho abona inzira zitagaragara, aho abona inshuti zamukuweho, ndakwinginze ngo umanukire kubana nawe. Amen. Urakoze, bumvishe gusenga kwacu, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Amen. Ya. Nukuri urakoze, Imana iguhe umugisha. Yego. Reka tuguhe karibu noneho tuvuge Imana muri uyu mwanya Imana iduhaye. Ya, murakoze cyane. Ababa bambonyeho bwa mbere cyaba bakurikiranye ikiganiro cyanjye bwa mbere, amazina ni Sabimana Byiringiro. Ndi umugabo ndubatse, mfite urugo. Ufite abagore bangahe? Mfite umugore umwe. Nangize ngo uri umwisilamu. Oya. Ntabwo ndi muswati. Bishimira Imana. Muri mbyigeze aririmba ngo nubwo twahuye n'ibigeragezo, ngw'intambara nyinshi mu rugendo, wagaragaje ngukunesha kwawe, uraturinda ntitwapfa. Nubwo twahuye n'ibigeragezo, ngw'intambara nyinshi mu rugendo, wagaragaje ngukunesha kwawe,
nguraturinda ntitwapfa. Haleluya, ngwishimwe ni ryawe, ngwishimwe ni ryawe, ngwishimwe ni ryawe Yesu. Haleluya, ngwishimwe ni ryawe, ngwishimwe ni ryawe, ngwishimwe ni ryawe Yesu. Haleluya. Nubwo twahuye n'ibigeragezo, intambara zikaba nyinshi mu rugendo, ariko Imana yagaragaje kunesha kwayo. Amen. Uyu murimbyi niko yavuze. Nanjye ndi kuvuga ngo nubwo nahuye n'intambara, ibigeragezo bikaba byinshi mu rugendo, ariko ndi kugenda mbona Imana yaragiye ingaragariza ukuboko kwayo. Nawe ndakubwiye ngo ntutinye mu byo uri gucamo, mu byo ujyamyemo, mu byo uri kwirirwamo, mu biri gutuma udasinzira. Ndashaka kuza kukubwira amagambo nk'atatu yavuzwe cyase urukundo rwagaragajwe n'abantu batatu. Mbere na mbere turamanza turebe ijambo ryanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Yesaya 31 bice bingahe umurongo turahera ku wa mbere, ariko titire y'amagambo kuko aho ngaho ngira ngo nta titire biriho, sibyo? Umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi. Imana igumugisha. Titire y'amagambo iravuze ngo ni umwaka Yesu azagiriramo iki? Imbabazi. Umurongo wa mbere bavuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri nge, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Haleluya. Yantumye kuvura abafite imvune zo mu mutima, no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Haleluya. Komeza. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Rekeraho. Haleluya. Amen. Uwiteka kuntumyeho ngo iki? Titire yavuze ngo ni umwaka Uwiteka azagiriramo imbabazi. Ni umwaka umwami Imana akuntumyeho ku Uwiteka kugirira imbabazi. Ni umwaka umwami Imana akuntumyeho ku buzima bwawe kwa kugirira imbabazi. Ni umwaka Uwiteka akuntumyeho kwa kubohoye. Ni umwaka Uwiteka ntumyemo, haleluya, ngo mbwire imbohe ko zibohowe. Ni umwaka Uwiteka akuntumyeho ku buzima bwawe, haleluya, ngo mbwirize abafite imvune zo mu mutima. Wari ufite imvune yo mu mutima, iyi mvune yo mu mutima wari uyimaranye igihe kirekire. Iyi mvune yo mu mutima wari uyibayeho igihe kirekire, wari ukingiranywe igihe kirekire. Hari karamwe ngo nimbwire abantu bari mu nzu z'imbohe ko babohowe, nimbwire imbohe ko zibohowe, ngo kandi nimbwire abantu be ngo kuya ari umwaka Uwiteka agiriyemo abantu be imbabazi. Haleluya mama. Amen. Mushiki wanjye tera haleluya. Nimba wumvishira ijambo wari uri mu ntambara, nimba wumvisha aya magambo wari ufite imvune zo mu mutima, pfukama huru uzamurira Imana icyubahiro ko yabonye imvune zo mu mutima wawe. Arongera avuga ngo iki? Haleluya. Ngo yanumye ngo mbwire abantu, haleluya, ngo mbwirize imbohe. Weho wambohe weho wari umaze igihe kirekire urwaye, nabwo ni ukubohwa. Weho warambagizwaga bikanga, nabwo wari uboshye. Weho arambwiye ngo nimbwire abari mu nzu y'imbohe ko babohowe. Amen. Sinzi inzu yawe uburyo iboshye, sinzi ubuzima bwawe ukuntu buboshye, ariko Uwiteka arambwiye ngo ninkubwire, mbwire imbohe ko zibohowe. Ni weho mpereyeho mbwira, nanjye ndigarukaho. Haleluya. Ni wewe urwaye, ni wewe munyamadeni, ni wewe munyabibazo, ni wewe uri kuburana, ni wewe uri gusuzugurwa, ni wewe uri ku gisasiro. Uwiteka arambwiye ngo ninze nkubwire ko ari umwaka Uwiteka kwitegereje akaba akugiriye imbabazi. Amen. Ngo nimbwire abantu be ko ari umwaka Yesu agiriyemo abantu biki? Imbabazi. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ndashaka kuvuga ibintu bitatu twakomojeho. Haleluya. Amen. Ntabwo Uwiteka yagukura mu nzu y'imbohe hataruje kuyigukuramo. Ntabwo Uwiteka
yagukiza icyo kibemba adafite uwakoresheje, niwe nshaka kuvugaho. Haleluya. Amen. Maze igihe ntekereza ku bintu bingahe? Bitatu. Cyangwa maze igihe ndeba ibintu bitatu. Nigeze ntekereza kuri Kristo Yesu. Yesu yazuye abantu benshi. Yesu yakoreye abantu ubukwe. Yesu hari indaya bari bagiye gukubita, haravuga ngo utarakora icyo cyaha ntagira umutinyuka mutera ibuye. Abo ni abantu Yesu yagiye agirira neza. Yesu ni umunyembabazi. Yesu wanabambanywe n'ibisambo, ariko abagabo nibo babaye abambere. Baravuga tumva se, tubamburire Baraba watugurishaga imari, tubamburire Baraba waturangiraga diro zaho turi bwibi. Ibisambo ntabwo bikibambwa, ahubwo abagwa neza nibo bari kuzira ukuri kwabo. Ntabwo abanyabinyoma bakivugwa, ahubwo abanyakuri nibo bari kubambwa. Cyo nashakaga kuvuga. Batera hejuru bavuga ngo tubamburire Baraba, ahubwo tubambire uriya wita umwami. Barabamba umunyakuri, hari ku munyabinyoma kabizi akashyigikirwa. Mwitorera umunyakuri arabizira, mu bahanuzi umunyakuri arabizira, mu baririmbyi ukuri bakuzira, mu bantu mugendana mu kazi ukora muri kampani ukora uvuga ukuri ukabizira, ariko umunyabinyoma afite abamushigikiye. Usenga arawizira, usenga ari kubizira, uririmba by'ukuri ari kubizira. Ariko Uwiteka yambwiye ngo nimbwire abantu be babirenganiyemo. Haleluya. Icyo wazize sinkizi, icyo urenganwa sinkizi. Abanyamafuti barashigikiwe, wewe ntushigikiwe, ariko Uwiteka arambwiye ngo ninkubwire ko ari umwaka w'imbabazi ku buzima bwawe. Amen. Ko ari umwaka wo kukubwira imbabazi z'Imana, ko ari umwaka wo kukubwira ubuntu bw'Imana, ko ari umwaka wo kukubwira ineza y'Imana ku buzima bwawe. Yesu arapfa, ngo maze baramushyingura. Nta muntu wigeze amugaragariza urukundo kereka abantu bangahe? Batatu ngiye kukubwira. Ni abadamu batatu niko Bibiliya itubwira. Ngo aba badamu bakundaga Yesu ku rugero ruri hejuru. Aba badamu bashigikiraga Yesu ku rugero ruri hejuru. Bibiliya avuga ngo baguze amavuta y'igiciro cyinshi, amavuta ahumura, bayajyanye kumva ya Yesu, batitangiye umunuko bari buhasanga. Bayajyanye kumva ya Yesu, batitaye ku nyo bari mu musangane. Bayajyanye kumva ya Yesu, batitaye aho abagize ute, aho yari aryamye n'ikimutsikami. Umva icyo nshaka kukubwira. Imana iguha umuntu ugufitiye umutima w'imbabazi. Imana ihagurutse umuntu ugufitiye urukundo, atitaye ubuzima urimo, atitaye uko bakuvuga, atitaye ukunuka. Imana ikuzaniye umuntu. Amen. Ariko reka mbwire uyu mukobwa, reka mbwire uyu mumama, reka mbwire uyu mupapa, Imana izanye umuntu ku buzima bwawe ugufitiye urukundo kandi akakugirira umutima w'imbabazi. Ubwo wabyumvisha ibi bintu? Aba badamu biravuga ngo nibo bari bafite urukundo rwinshi cyane, ngo ndetse batanze utwabo kugira ngo babashe kugura ari amavuta y'igiciro cyinshi, ngo ariko Yesu atanuka. Haleluya. Ngo bahageze basanga Yesu yavuyemo, nawe bereka umutima w'ubugwaneza, abiyereka kuruta abandi, abiyereka mbere y'abandi. Haleluya. Yesu akwiyereke mbere y'abandi, Yesu akwiyereke mu bukobwa bwawe, Yesu akwiyereke mu kazi kawe, Yesu akwiyereke muri business yawe, Yesu akwiyereke. Ariko ndafashijwe. Amen. Mana iramwengeje kukwiyereka kuruta abandi, kubw'umutima w'urukundo wakomeje kugaragariza Imana. Nayikuzaniye abantu bagufitiye umutima w'imbabazi n'umutima w'urukundo. Haleluya. Sengana naba, korana naba, ariko nabonye batamfitiye umutima w'imbabazi, nta n'umutima w'urukundo bahangiriye. Nawe tekereza abo wabanye nabo,
utekereza aho uvuka, utekereza abavandimwe, utekereza abakubeshye ngo baragukunda, utekereze ugifite abo mwagendanaga nta mutima w'imbabazi bigeze bagira, nta mutima w'urukundo bigeze bakugirira. ariko uyu munsi Yesu yambwiye ngo nkubwire ngo ni umwaka Yesu akugiriyemo imbabazi. Haleluya. Ni umwaka Yesu avuzemo ko agiriye abantu b'imbabazi. Haleluya. ariko turi kubyumva ibi bintu, ijambo ryatubwiye ngo tubwire abafite imvune zo mu mutima. Haleluya. Imana yabumvishe irongera iratubwira ngo nitubwire imbohe ko zibohowe, nimbwiriza abari mu nzu z'imbohe ko babohowe. ngo kandi nimbwire abantu ko ari umwaka Uwiteka agiriyemo abantu b'imbabazi. haleluya. aba bantu bari bafite umutima w'urukundo, bafite umutima w'imbabazi, ntabwo bari bizeye ko Yesu ari buzuke. icyo bari bazi cyo ni uko bari bafite umutima w'urukundo n'imbabazi. iyo Imana iguhaye umuntu ugufitiye urukundo akakugirira umutima w'imbabazi, aza gukora icyo Imana ishaka, atitaye icyo agukuraho, atitaye ukusa, atitaye aho uryama. iyi Imana ikuzaniye umuntu ugufitiye imbabazi, arakuremera, aguhindurira ubuzima, ntacyo yitayeho. ntabwo areba ngo uri muremure, ntabwo areba ngo uri mugufi, ntabwo areba ubwoko bwawe, ntabwo areka bagacuturukamo. iyo yaje afite umutima w'imbabazi n'urukundo. amen. tuvuge cyane ngo amen. bari abadamu babikoze, ntacyo bitayeho. Imana irambwiye ngo ikuzaniye umuntu ugufitiye umutima w'imbabazi. ndafashijwe. yari umuririmbyi twatanganye yavuze ngo nubwo twahuye n'ibigeragezo, ngo intambara zikaba nyinshi, ngo wagaragaje kunesha kwawe. nubwo uri mu burwayi, mbonyemo imbaraga z'Imana muri ubwo burwayi bwawe. muri ubwo buzima bwawe, mbonyemo imbaraga z'Imana. muri ibyo bikomeye urimo, mbonyemo imbaraga z'Imana. Imana irambwiye ngo nkubwire ko ari umwaka Uwiteka akugiriyemo imbabazi. ndafashijwe cyane. totayibe kontrere meni dotayi. umva, komera kw'iryo deni Yesu arakwishyurira. arambwiye ngo ntawe bigukoze isoni. totayibe kontrere meni dotayi. urwaye ako kagura igihe kirekire, Imana irambwiye ngo koraho gusa, kuko Uwiteka akugira imbabazi urakize. ndafashijwe. ndumva imbaraga z'Imana zimanuka, ndumva Yesu atangiye kugirira abantu b'imbabazi, kandi imbabazi nyinshi. ariko Mana, ndakumva mu bantu bawe, ndakumva ugarutse ku itorero ryawe, ndakubona ugarutse ku baririmbyi, ndakubona ugarutse ku ivugabutumwa, ndakubona ugarutse ku bahanuzi. ijambo ryatubwiye ngo nitubwire abantu bafite imvune zo mu mutima. ufite imvune zo mu mutima zo mu murimo, ufite imvune zo mu mutima zo muri korali, mushumba ufite imvune, mukristo ufite imvune. ariko Imana irambwiye ngo yazibonye izo mvune, ije kukumara uwo mubabaro. haleluya. abari kunyumvira Imana tugire cyane ngo haleluya. nimba wumva icyo Imana ivuganye nawe, zamura haleluya uri. ku icyo gisasiro, nimba wumvisha Imana ihindura ibihe, zamura haleluya cyane. mw'izo ntambara, nimba wumvisha Imana ihindura, zamura haleluya cyane. muri ubwo buzima burahindutse, nzamurira haleluya. ndafashijwe cyane. muririmbyi yigeze ateraga ko indirimbo havuga ngo umugongo wawe Mana ni mugari cyane, ngo uheka abasaza n'abakecuru, uheka abasore n'inkumi. totayibe kontrere meni dotayini. yewe data we, ndafashijwe. harangije avuga ngo umugongo wawe papa ni mugari cyane. ariko hari akantu yavuze ngo amaboko yawe ay'abantu yamfata akandekura, ngo ariko amaboko yawe ntiyamfata ngo andekure. mbonye amaboko y'abantu yarakurekuye, amaboko y'Imana aragufata. ariko hari ahagera
akaririmba ngo aransimbiza akansimbiza nkagubwa neza. Ndafashijwe cyane no kuri kwima, hararirimba ngo aransimbiza akansimbiza ngo nkagubwa neza. Mbonye Imana igusimbiza mu mugongo wayo, mbonye Imana igushize mu mugongo wayo, mbonye Imana iguhetse. Byizere totayibe contraire meni dotayini. Yo wari ufite imvune yo mu mutima, iyo wari uboshywe, wari urwaye, bakurambagizaga bikaga, ndetse Imana irambwiye totayibe contraire meni dotayini. Imana irambwiye ngo wapfushije ubukwe ejo bundi. Hari Imana irambwiye ngo izo mvune zo mu mutima zose Imana yarabibonye none ije kukuruhura. Iyo irambwiye ngo nkubwire ubugwa neza. Imana irambwiye ngo humura, uwo nta yaragufitiye umutima w'imbabazi n'urukundo. Hari Imana izanye ugufitiye umutima w'imbabazi n'urukundo. Yo rega umuntu ugufitiye imbabazi n'urukundo ntacyo yitaho, ntacyo yitaho. Barakuvuga wakumva ibyo baguharabika nibyo byishimo bye, akavuga ati naramukunze. Bavuga ngo utambitse ibirega, akavuga naramukunze. Bavuga ngo warabyaye, akavuga ngo nicyo namukundiye. Bavuga ngo ntazabya, akavuga ngo nicyo namukundiye. Haleluya. Nubwo intambara ikurushya we gucogora, umva impundu ziravuze aranesheje. Yo reka ngasubiremo, nubwo intambara ikurushya we gucogora, umva impundu ziravuze aranesheje. Imana iguha umugisha. Shalom shalom. Amen amen. Amen amen. Mukozi w'Imana. Yego. Kandi Imana ikongere imbaraga n'amavuta. Ndabyakire cyane. Rya Yesu Kristo. Amen. Mukozi w'Imana, Imana rero reka tukwibarize ibihe nk'ibi ngibi uri kubona ko ni ibihe bikomeye cyane kandi mu bihe by'imeruka. Paulo niwe wandikiye Timoteyo avuga ngo mu bihe by'imeruka hazabaho ibihe birushya. None mukozi w'Imana uri kubona ko ibintu biri guhinduka mu matorero, insengero barazifunze, muri ADPR bari guhindura kugira ngo n'abagore babe abashumba. Mukozi w'Imana, umukristo yitware gute muri iki gihe nk'iki ngiki tugezemo kugira ngo twese tubashe kugenda mu nzira zitunganye z'Imana, noneho twese Imana ibashe kutubabarira? Reka nkubwira akantu kamwe, ntuzongere kuvuga ngo abagore baba abapasiteri. Oya, Bibiliya iravuga ngo ukimara kubatizwa nawe mere kujya kuvuga ubutumwa. Sibyo? Wamudumbura muri Nyabarongo pfa kuba yemereye nawe mbese ukimara kubatizwa ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, uhawe ubudahangagwa nawe bwo kujya kuvuga ubutumwa. Uhawe ubudahangagwa. Nase nta bantu bumva ngo n'abapasiteri batarimitswe. Imana ikakubwira ngo uzaba umushumba. Uko niko yahamagaye Dawidi. Rero igihe cyabo mubareke bavuga ubutumwa. Cyo kuvuga ngo byari mu amacaci kwa nini bivuga iki? Bivuga iki byo? Mureke ubutumwa bwiza. Hagayi ntiyari umuhanuzi. Oya ntuzi. Hagayi yabaye umuhanuzi. Yabaye umuhanuzi. Sibyo? Umuhanuzi Hagayi si yari umugore? Ntago mbizi niba yari umugore, niba ari umugabo, niba ari umugabo, ntago we muzi. Na yari umugore. None se yari umuhanuzi? Harimo muri bibi harimo abadamu nka batatu bari abahanuzi. Rero ni ukuvuga ngo mubareke bashiki bacu mugende mukorera Imana, mwagura ubwami bw'Imana. Yesu ati mugende mu. None se nta baperezida wumva babadamu barahari? None se nta bameya turi kumva kandi ugasanga bujuje inshingano neza kuruta abagabo? Impamvu Imana ihamagaye abadamu cyane, impamvu Imana ikoresheje abadamu cyane, nuko abagabo twarengereye. Abagabo tuvuga ko barengereye cyane. Hari naho numva ngo ngiye ngo ntiyangira kwitangaza makuru ari umudamu ngo reke. Oya, izo ni doctrine zanyu, muzireke, mureke ubwami bw'Imana bwaguke. Nubishobora nawe ubwira undi nagukundira kabishoboye kubivuga nabazabewe. Icyo ni Imana ishaka kujya kwamamaza ubutumwa bwiza. Murakoze cyane. Ntabwo bwandikiwe abagabo cyangwa abasore, twese twahamagariwe gukorera Imana. None mukozi w'Imana, urabona ko
baravuga hari umuntu uzavuze ngo hari igihe kizagira ngo Bibiliya bazitwike cyangwa ngo tuzibure ngo abazifite ngo bazikomereho. Wowe mukozi w'Imana ubyumva gute ubwo buhanuzi uko bumeze? Ibyo byo na Pastor Isayi yavuze ko ngo Bibiliya ari iz'abazungu, ari izavuye hanze, tutagomba, mbese ubwo yashatse kuvuga ko atari ijambo ry'Imana. Njyewe ntabwo iryo jambo narihagarara rya Pastor Isayi yavuze. Nta nubwo nshaka ko urana umushumba afite igitinyira Imana yamuhaye, afite amavuta Imana yamuhaye. Sibyo n'icyubahiro, kandi Bibiliya avuga ngo kubahwa yubahwe. Dawidi niwe wabivuze neza. Dawidi Sawuli igihe yamugenzaga, sibyo ingabo ze zaramubwiye atariko uyu nguyu igihe atwirukankaniye uwamwica. Dawidi aravuga ati hoya, biragatsindwa n'Uwiteka gutinyuka cyangwa amena amaraso uyu we yimikishije amavuta. Sibyo biragatsindwa n'Uwiteka gutinyuka umushumba nk'uriya, Uwiteka aramwimikishije iki? Amavuta. Reka twisubirire aho ngaho, ubwo baba barenge ntibazongera. Ka twisubire ku kandi warumbajije. Bavuze ngo Bibiliya ibyo byo akarengane tuzakacamo. Nanjye sintinya kubivugana n'ubu, hari aho tukabona. Sibyo ugasanga umuntu ntabwo agishaka kugenda na Bibiliya, ahubwo ari kuyibika mu gikapu kugira batamufata. Sibyo se kugira batamubaza ibyo arimo. Rero byaratangiye, simvuga ngo wenda zizatwikwa, oya, icyo mpamya cyo nuko bazazikosora ngo harimo ibyagenderwaga kera ngo ubu ngubu ngo bitakigezwa, bitakijyanye n'igihe. Icyo ngicyo cyo cyaravuzwe, nta utanaracyumvisha ko itagezweho ari ya kera, bagomba kuzayivugurura bagashiramo ibijyanye n'igihe tugezemo. Nta uvugurura ijambo ry'Imana. Muri abanyabinyoma 100% simbatinya, muri abanyabinyoma 100%. Nta uvugurura ijambo ry'Imana. Kibi batubwira ngo nujya guhanura mu rusengero ngo manike urutoki ngo uvuge ubuhanuzi ugiye guhanura. Oya, icyo gihe waba ugiye kuvuga amaranga mutima yawe. Ngo ubwo intumwa zabaga ziteranye ngo bose bafatwaga n'ikibatsi cy'umuriro bakamanukirwa na Mwuka Wera kibatunguye bakavuga indimi nshya zitigeze kumenyekana muri icyo gihugu. Uko niko Mwuka Wera amanukira umuntu uri mu bihe ari mu mbaraga z'Imana. Uri mu mbaraga z'Imana ntabwo avugwa, ntabwo abamubwira ngo vuga ibi. None se mukozi w'Imana uri kubona ko igihe turi kugeramo ni igihe cy'abantu bize, bagiye no kuyobora imidugudu cyangwa amatorero barize ibyo mu ishuri. None ko tuzi ko Umwuka Wera ari ukora mu bantu bakavuga n'ibyo Umwuka Wera yababwiye, none bizagenda gute niba tugiye kwigishwa n'abantu bize amasomo? Mwihangane, ubwo n'ubujiji dufite, mubareke bige. Iyo gahunda y'igihugu, uwo murongo w'igihugu nanjye ndawushigikiye. Nanjye wampa kwiga kandi anabishaka, nanjye nzajyayo nige mbona impamyabushobozi no mu mashuri asanzwe y'isi, numva nakiga nkabona indi impamyabushobozi. Wari wagera ahantu kuvuga ururimi rukakunanira? None se ni gute? Nimba Imana ivuga ngo izakugira ukomeye, izakwicazanya n'abakomeye, izakugendesha amahanga. Ngiye muhe n'abantu ba inshuro nyinshi, cyangiye mu bihugu inshuro nyinshi, havugana n'abantu tudahuje ururimi bikananira kuko ntizi, ariko narize byanyorohereza. Ntabwo mvuga kwiga uravuga kwiga Bibiliya. Oya, nabyo ni byiza, nawe wamenyera ubundi bumenyi, nabyo biragendanye. Sibyo ni byiza cyane 100%. Nimba unabirwanya ntabwo uri mu Mwuka w'Imana. Emera wige, uhagarara imbere y'abantu uzi ibyo babwira, ahubwo ugira ibanga ryo kugumana na Mwuka Wera. Babikubwira ibyabo, ariko nawe ugira ibanga rya Mwuka Wera. Nugira ubwo bumenyi ukagira na Mwuka Wera, uzabasha kumenya abo uhagaze imbere ni bande. Ese ndababwira mu kirere gisute? Ese ndababwiriza mu wuhe mwuka? Ese aba bantu ndasobanura Bibiliya gute nyijyanishe na Mwuka Wera mfite? Iyo ufite Mwuka Wera ukanamenya no gusobanura, biba byiza cyane. Ya rero ntabwo ari bibi. Urakoze cyane mukozi w'Imana, akantu ushizemo kuba warize ufite na Mwuka Wera. None kuba warize ukayobora udafite Mwuka Wera, ibyo bizatera ikihe kibazo mu bakristo?
none se reka mbabazi ni igihe cyabo sibyo ni igihe cyabo icyo mpamya cyo uwimitswe n'umwana w'umuntu agiye kuvaho hajyeho uwimitswe n'Imana ntabwo Imana izemera ko itorero ryayo ritobwa kandi riribatwa ibyo byo ntabwo Imana yabyemera urakoze mukozi w'Imana. Imana ni umugisha kandi Imana igushoboza iguha imbaraga igihe cyose kuko utubwirije neza. Reka tugusabe uduhe nimero yawe ku buryo hari abazakubona bashaka kugira ngo basengere cyangwa mbese bakwifashisha. Reka tugusabe izo nimero uziduhe noneho tuzazibonereho. Ni karibu. Murakoze cyane. Nimero yanjye ni uguteranya 250 79 86 16 19 amusore kanongere ntangire 07 guteranya 250 mwihangane 79 86 19 5 4 2. Reka nongere ngasubiremo ni uguteranya 250 79 86 19 5 4 2. Imana ibaha umugisha. Shalom shalom. Imana iguha umugisha. Niba nta kindi wenda warenzaho twasenga Imana, ariko nagusaba ngo Imana iduha amafaranga kugira ngo dukore umurimo w'Imana, kuko ntago wakora umurimo w'Imana udafite amafaranga. Banadushigikira ahubwo n'ubyumva afite yerekwa, afite umutima w'imbabazi. Ufite umutima byose biri muri bo. Nanjye biri muri nje. Umuntu numubona ukambona umufite umutima w'imbabazi, uzakora ibyo Imana ikubwiye. Ntago turi kubasaba kugira ngo wenda oya batabyumva ukundi. Uwo ari we wese uzabona ukabona umufitiye umutima w'imbabazi n'urukundo, uzakora ibyo Imana ikubwiye. Murakoze cyane. Murakoze cyane rero, reka tugusabe udusengere udusoreza. Imana nziza, turagushimye bwo dushoboje, turagushimye bw'ijambo ry'imbaraga ryo kubohora utambukije, turagushimye kubw'uburwayi ukijije, turagushimye kubw'amakuru ugiye gukora, turagushimye kubw'uburwayi uyu muntu hari urwaye igihe kirekire akaguru ukijije. Ndagushimye kubw'uyu muntu bari bahaye rendezvous yo kubaga ukijije. Ndagushimye kubwa buri mwe wese wumvishira ijambo. Menagwa inzugi z'imiringa ku buzima bwa buri mwe wese. Nuguruye amarembo y'umugisha, ncagagwemo ibihindizo by'ivyuma, ibendera rizamurwe, impundu zivuge, insinzi zitaye ku buzima bwa buri mwe wese, mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Murakoze cyane mwege mwadukurikiye, mukande subscribe ku Munyaneza TV kugira ngo tubana mu biganiro byacu dukora, kandi turabakunda cyane. Imana ni umugisha, muhahe muronke, Imana ibarinde ibihe byose, kandi turabakunda namwe mudukunde rero kugira ngo tubana muri izi gahunda. Ibiganiro ni naho ubutaha kandi nakagaruka. Reka tubashimire tubabwira ngo ciao ciao.